Bakunzi b'Amaribe TV, twongeye kunezezwa no kubana namwe. Uyu munsi turabasangiza inyandiko y'umwe mu bakurikira amakuru tubagezaho, inyandiko igaragara nk'ikibazo kibazwa buri muntu wese, kikanatwibutsa ko twagize igihe cyo kubaho ariko tuzagira n'igihe cyo gupfa, ngo turusheho kwitegura. Tubibutse ko muri ku Maribe TV dushimira mwebwe mwamaze gukanda kuri subscribe, ariko tunagutumiraho niba uri mushyashya ngo nawe ntukererwe gukanda kuri subscribe kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu uko bisohotse. Ariko kandi kuri share ubisangiza abavandimwe bawe, ariko ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera uzajye ubona notification igihe ikiganiro cyacu gisohotse. Iyi nyandiko y'umukunzi wacu rero akaba yarayise cyangwa se akaba yarahaye umutwe ugira uti abagenda bajya he? Akaba yarakomeje agira ati: yemwe abanduta muri he, abaminuje mu bumenyi, namwe ntwari mukomeye n'abasenga cyane kundusha, mbese mwaba mugihari ngo mwese ahari mufatanye kunduhurira umutima munsobanurire iyo bajya? Navutse nibonera abasaza abagabo bagwa mu ntege, abasore beza b'amaboko na bashiki babo bangana, ariko ngize ngo ndakuze nsanga benshi baragiye sinamenya n'iyo barengeye, ese ntimwamenye iyo bajya? Hari abagendera mu mapfa, abagwiriwe n'amazu, abatwawe n'imigezi, impanuka nyinshi zidahusha zihora zigarika ingogo zikongera iyo mibare y'abigendeye kure, ariko ndakibaza iyo bajya. Erega bagendanye mbabona mu mazu y'indembe barataka, imashini nyinshi zibagose, abaganga bose bateranye bati mwongerere iyo miti ngo wenda ahari yagaruka, ariko akanga akabasiga, nyamara simenya ni. Nasomye byinshi mu bitabo, iby'umuzuko ndabimenya, ariko ntungirwa agatoki ngo nitegurire amayira, ngo ejo nagenda nyubaguza nkabura icumbi iyo tugana, ngahomba abageze iyo mbere ku mwami utwara iyi mibiri. Ese muvandimwe nkubaze ko mbona nawe ariho ugana, ntiwateganyiriza igihe ukizingira utwangushye ngo ejo utujyane uducocero ukabuzwa cyane kwinjira muri bwa bwami buhoraho? Bakunzi b'Amaribe TV, tubashimiye gukurikirana inyandiko kandi tubifuza gufashwa nawe ndetse no kwitekerezaho ngo tumenye iyo bajya, ariko tunibuke ko natwe ari rwo rugendo. Tubifurije amahoro y'Imana naho muri video z'ubutaha. Bye.